Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 9 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Hariho umugabo w'Umubenyamini witwaga Kishi mwene Abiyeli mwene Serori mwene Bekorati mwene Afiya, umwana w'Umubenyamini, umugabo ukomeye w'intwari, kandi yari afite umuhungu mwiza w'umusore witwaga Sawuli. Nta muntu n'umwe mu Bisirayeli wamurutaga ubwiza, kandi yasumbaga bose, bamugeraga ku rutugu. Bukeye indogobe za Kishi se wa Sawuli zirazimira, Kishi abwira umuhungu we Sawuli ati, ubujyana n'umugaragu wacu umwe mujya gushaka indogobe. Nuko arahaguruka anyura mu gihugu cy'imisozi ya Efrayimu no mu gihugu cy'Isharisha, ntibazibona. Maze banyura mu gihugu cy'Isharimu barazibura, banyura mu gihugu cy'Ababenyamini naho ntibazibona. Bukeye bagera mu gihugu cy'Isufi, Sawuli abwira umugaragu bari kumwe ati, hoshi dusubireyo kugira ngo data atereka guhagarikira indogo w'umutima, akaba ari twebwe awuhagarikira. Nawe aramubwira ati, muri uyu mudugudu harimo umuntu w'Imana, kandi ni umuntu wubahwa, ibyo avuga byose bijya bisohora rwose. None tujyeyo, ahari yadusobanurira iby'uru rugendo rwacu turimo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro kubwira ijambo ryiza twumvishije amatwi yacu. Imana ishimwe. Sawuli ashaka indogobe zase zazimiye. Ijambo ry'Imana ritubwiye iki? Ritweretse umugabo witwa Kishi mwene Abiyeli mwene Serori mwene Bekorati mwene Afiya, umwana w'Umubenyamini, umugabo ukomeye kandi wari intwari. Yari afite umuhungu mwiza w'umusore witwaga Sawuli, ngo nta muntu n'umwe mu Bisirayeli wamurutaga ubwiza, kandi yasumbaga bose, abantu bose bamugeraga ku rutugu. Bukeye rero indogobe ze ziza kuzimira zirabura, barashakisha baraheba. Nyuma aza kwigira inama, atuma umuhungu we aramubwira ngo, jyana n'umugaragu wanjye mujye gushaka indogobe zazimiye. Nuko umugaragu n'umuhungu we bajya gushaka indogobe zazimiye, bazenguruka imisozi bazishakisha baraheba, baragenda barashakisha hose baraheba, indogobe barazibura. Bajya mu gihugu cy'Isharisha, indogobe ntibazibona. Bajya mu gihugu cy'Isharimu naho indogobe barashakisha baraheba. Barazenguruka banyura mu gihugu cy'Abefurayimu naho indogobe baraziheba. Bagera mu gihugu cy'Isufi naho indogobe ntibazibona. Sawuli abwira umugaragu we bari kumwe, aramubwira ati, rero reka dusubireyo, data ataduhagarikira umutima akareka kuhagarikira indogobe. Ariko ngo umugaragu wubaha Imana aramubwira ati, jye mfite amakuru. Aha muri uyu mudugudu turimo hari umuntu w'Imana, kandi ibyo avuga byose rwose bijya bisohora. None rero reka tugende dusobanuze iby'uru rugendo rwacu turimo. Nshuti mwene data, ese wowe waba ufite amakuru y'urugendo? Shakisha amakuru y'urugendo. Cya mbere ni amakuru, shakisha amakuru y'uru rugendo. Abenshi uru rugendo barasubira inyuma, abenshi muri uru rugendo basubiye inyuma. Hari abageze mu bisubizo baragwa, hari abirengagije
amasezerano bagiranye n'Imana ibasezeranya. Hari abahize imihigo yuko bazakorera Imana, birangiye barazimira, bazimirira mu bintu bidafite umumaro. Ariko iki ni cyo gihe cyo kugira ngo we wumvise iri jambo nawe ugire ishaka ryo gushakisha indogobe zazimiye. Nuko amusubizamo ibyiringiro, aramubwira ngo hano muri uyu mudugudu hari umuntu w'Imana kandi n'umuntu wo kubahwa, kuko ibyavuga bijya bisohora rwose. None tujyeyo aradusobanurira iby'uru rugendo. Mbese wowe ufite amakuru yuzuye y'urugendo? Shakisha amakuru y'urugendo, shakisha iby'umwami Imana ashima kugira ngo akwishimire. Mana turagushimye kandi turakubashye, tugushimiye iri jambo ryawe, ni ijambo ryiza cyane. Tugushimiye ko ari twe warigeneye, Mana uhabwa icyubahiro ku bwaryo. Twemerere rero nyagasani utwambike imbaraga, abazimiye bongere bagaruke ku bw'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amena.